Reka mbashimire cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Murabizi kandi murabimenyereye ko tugenda tuzana abanyempano bagiye batandukanye bakatuganirira ku rugendo rwabo ndetse n'ibindi bateganya muri gahunda zabo ziri imbere. Uyu munsi muri kubibona ko umwana turi kumwe hano ntasanzwe, murabona abenshi mwamumenye ubwo umuhanzi Medi yafataga initiative yo gutangira kumufasha. Uyu munsi rero tugiye kuganira n'uyu mwana ubundi agende atubwira uko bigiye byifashe n'uko impano ye n'ahandi impano ye igeze naho imaze kumugeza. Umusa bimeze gute? Meze neza. Nawe uri umusaza surabyembe? Amazina yawe yitwa de? Yitwa Bright. Bright. Irindi? Kajuri. Bidusubiremo neza twumve? Kajuri. Kajuri. Iryo ni ry'abantu benshi bamaze kumenya, si byo? Karyuri. Ya mwamonye rero ni Karyuri, uyu munsi tugiye kuganira ariko ari kumwe n'undi muntu, nawe ni umusore nawe wagiye amufasha cyangwa na n'ubu aracyakomeza kumufasha. Umusa bimeze gute? Ni poa. Umeze neza? Kandi ibintu ni neza. Niba bita abandi? Nje nitwa Munanira Safi. Munanira Safi? Eh. Ya ni wowe manager wa Karyuri? Ya ninje manager we, ninje wamwigishije kubyina n'ibindi byose. Uretse ko atari na Karyuri gusa, hari abandi bafite nyine turi itsinda nuko nazanye na Karyuri gusa. Okay. Ya mwamwumvise ari ma Karyu? Karyu? Bimeze gute? Ni sawa. Izo style se wifunze ko mbona ari ibintu bya tari, eh? Ninde wazikuguri? Isaba duhaye. Nizo babaye. Ni umunyamideli wabambitse. Witwa nde? Kwa Fred. Fred. Fred niwe wabambitse uyu munsi. Urumva ibintu bitangiye kuza. Ya, Karyu. Kubyina wabitangiye ryari? Kubyina wabitangiye ryari? Wabitangiye kera. Wabitangiye kera? Ninde wabikwigisha gusa? Ni Safi. Safi? Uwo nyine ugukikiye? Mu rugo ni hehe se Karyu? Ni Ikanazi. Ikanazi? Ikanazi harya ni ahagana he? Ikanazi ni ahagana he? Ntaguhibuka? Ubundi se ufite imyaka ingahe? Mfite umunani. Ufite imyaka umunani? Wari watangira kwiga se? Ntabwo uratangira kwiga? Kubera iki utaratangira se? Ko bataranangiza. Ko bataragutangiza? Waba uzababwire bagutangize? Si byo? Mwana abanyeshuri basubirayo nawe nyine uzahita ugenda. Ya hanyuma Safi, uyu mwana abenshi bamumenye kubera kubyina, impano yagiye agaragaza yo kubyina, abantu bagatungurwa bakareba uko angana n'uburyo abyina. Ibi bintu yabitangiye ryari? Karyuri yatangiye kubyina ni 2018, I mean 2019, nko mu kwa karindwi. 2019 mu kwa karindwi. 2019 mu kwa karindwi. Ya. Nibwo nyine natangiye kumwigisha, nabonye nyine yakundaga kuza mu rugo ngiye n'ubundi nayo nsanzwe mbyina, ako nyine bitarenze. So naba ndi kwibyinira nyine naniyumvira umuziki akaza guhera akiri umwana, bituma rero agira esprit yo kumva ko abikunze, kandi urumva guhora abibona nyine mbikora. Yaza nyine mbonye ko afite ubushake, nangita mpitamo kumufasha, nangira kumwigisha, migisha byose nyine kugeza na n'ubu aho natangiye kumupostinga, abantu baramumenya. Ya hanyuma kugeza ubu ugereranyije n'uko abantu benshi twamumenye ameze cyangwa asa, bitandukanye n'uko uyu munsi agaragara, urabona arasa neza, ameze fresh, urabona afite n'abanyamideli bamwambika, ubu urabona biri kugana he impano ye, nubwo atarabimaramo igihe kinini ariko umaze kubona, urabona habimaze kukubageza kuki? Ya anyway ndashaka gushimira Bright Fashion niyo yatwambitse, urabona twambaye neza, turasa neza, ibintu bisa, n'umutima bagize baravuga ati bakwiye kuturemera. So nimba bashaka nawe ni kuri Instagram bitwa Bright Fashion 123, waba contactinga nawe bakagukorera ibyo ushaka byose wabibona.
So ni ibintu nyine byanejeje kubona ubasigaye yambara neza afite imyenda myiza myinshi n'inkweto nziza ndetse ko yiyanduza cyane birumvikana nyine yari amenyereye ivumbi cyane n'ubu ngubu yatari ifite abayumva abangamiwe so nyine n'imyenda ye ndakeka twayizanye abantu bamuzimo nyine benshi ndetse n'akaradiyo kiwe abantu benshi barakazi nizere ko mukabona dore uyu niwe wa mupira nyine musanzwe mumubonamo akunda kubyina ubundi nyine akahita aranawuhambira ababizi barabizi dore iyi ni yakabutura iyo wabyinana nayo aba yayihambiriye ntago imukwira dore utu ni twa dukweto tu ibi bintu nyine nibyo abantu bamuzimo nibyo byamugeze umustari nibyo byamugeze uwo ari ubu ngubu ni ibintu nyine byanejeje nibwo buzima yari abayemo abantu nibabibona baze kugenda barebe kuri YouTube channel yitwa Kanazi Talent yacu barasangaho video ya mbere yakoze Babalao kuri akuntu niko yari ameze n'izi nkweto ntazo yari afite yari yambaye ibirenge nanjye nyine naje gushaka udufaranga dukeya nta n'igitekerezo cyo kumva akaza ako nyine kuko namwikondiraga ndatumugurira nyine n'utwenda wenda yajyana ahantu agiye urumva rero yari ameze nabi pe abantu baze kugenda babirebe kameze nabi nyine no mu maso atarabye basigaye ameze neza arakuze reka tube dusubire inyuma gatoya kube iriya kava ya Babalao ni wowe wamubwiye gukora iriya kava nyine ni njye byose ubikora ya n'iriya ndirimbo biri iranezeza cyane niyo ya mbere twashutinze nari naragiye ku ishuri ngarutse nyine ndayimwigisha ako yabaga nambaye nagira imyenda gusambaraga yari afite n'indi ariko nayo mibi isa nk'iyi rero nta kuko nta yindi myenda yari afite nanjye njye nabikoze nayifasha ari ibintu byo kwikina nyine numva ko ntago tuzamamara so ndi postingira nyine tu ni postingiye iyo nahise mvuga ati rekana nafungure YouTube channel nako nayo nsanzwe na nayifite njye nishyiraho utuntu twose tuzatunezeza tu mba nkashyizeho kandi nkashyira Instagram abantu barabikunze cyane kugeza aho twaje nyine kwamamara abantu babimenye bitabizamamara karyo umuntu witwa Medi uramuzi uramuzi ngo akora iki araririmba indirimbo zurazize mukanya uraza kutubyinira iyihe murizo We don't care. Ya anyuma akakaradio. Akaradio ninde akakuguri? Ni Papa Safi akaguri. Ninde? Papa Safi. Papa Safi ni akakuguri. Arakubwira ati akira ubundi umuziki abantu uzajya wirira umuziki. Kubera iki utajya ugasiga? Kubera iki utajya ugasiga? Ntabwo njya ngasiga nyine. Niho kagufasha kurya umuziki. Ya Safi warumbwiye ngo ntabwo ari uyu mwana wenyine wenda ushobora kubufasha kubera iki bose naba abufasha bose bangana nka gutya mu kigero cya karyuri yego niko bangana abandi baramutaho gatoya nyine ni mugufi karyuri ako mu myaka ashobora kuba baruta ariko bamusumbaho gato ariko ikintu nshaka kuvuga abantu batazi ahantu nyine twe tuba nyine ni mu cyaro abantu benshi babaga muri nyakatsi hataraza bayibaye nyakatsi babaga nyine niho babimuriye bose numva baje ari abantu b'abakene abana hafi ya bose abenshi ntago biga so nibwo muri ubwo buryo nafashemo karyuri kubangana gutyo ataratangira impamvu wenda ntagira abagira ngo nyine nanze wenda kugira kumwigisha ibiki n'ibiki amenyekanye ejo bundi nanjye nta bushobozi na fite wabo ntibamwigishije gusa njye nari naragize gahunda ibi byose nabikoze kugira abone uko yiga na fite na gahunda yo kuzamutangiza batabikoze ya ubwo urumva rero abana barahari ndashaka ko bakora nka crew ari abana nyine babyina batoya ibikorwa byacu wabisanga kuri Kanazi Talent ni YouTube Instagram naho ni Kanazi Talent ahantu hose na za Facebook hanyuma aba bana waruvuze ngo ntabwo biga baba bari aho ababyeyi ba karyuri bo babifata gute cyangwa babyakiriye gute
ubundi sukwira yasino kubeshya karyori iyo naza kumufata ngo mvuga ati ngeze gahunda cyase wenda bicemo ibi bintu nabyo nshaka gushimira abanyarwanda karyori ubu nawe yari kuba ari marine ku muhanda buri wese ukuze wiwabo yaba bakuru biwe ahita ajya kuba marine niyo gahunda niko abana benshi usanga babayeho nizo za marine usanga iyo iwacu nyinshi niko baba byaragenze urumva nama ubu bakuru be bakuru niwe nuwa kangahe wabo nane kuvuga bakuru be nyine usanga banyina barabyariye iwabo nyina ubu yaranabataye cyo ni ikimenyetso nyine kikwereka ko ariho byaganaga yarabataye abasigari bonyine ntawuzi se abana na nyirakuru rero ni bakuru be nyine wenda nka mama akabavukana na mama wundi mwana se cya papa wundi mwana bose nyine bakaba barabaga hamwe ariko abo bana bakajya kuba marine ya ndumva bitoroshye karyo bimeze gute bimeze neza mama amakuru ya mama neza ameze neza tatis ameze neza tata ameze neza masura beza eh avuga mama ameze neza arabiza hari eh cyatate ni wavuga mama n'ubu apfuye kwikiriza eh eh arije bra basanga takaka eh amwita kaka okay amakuru ya kaka karyo ni mef nugenda se nusubira mu rugo uramushyira iki nyine nk'umuntu uvuye mu mujyi simbizi ntabwo ubizi ntabwo uzi ikintu uri bumushyire akunda iki akunda ibiryo akunda ibiryo hanyuma kugeza ubu Medi reka impamvu ndi kugaruka cyane kuri Medi ni uko wenda ari we wabaye wa mbere mu kugaragaza cyangwa mu kugira initiative yo gutangira gufasha Karyuri niyo mpamvu wenda turi buze kumugarukaho Medi kubafasha abafasha mu buryo bumeze gute ni ukubaha amafaranga ni ukumubwira ati bimeze gutya na gutya dukeneye ibi n'ibi kugeza ubu ubufasha bwa Medi mubona buhagaze gute Medi nagaru kuduha amafaranga ngo ayohereze abafite nyine abantu biwe bakorana binaha kabwi ati muze murebe ukuntu babayeho murebe ibibura by'ingenzi tubikore hari na gahunda nyinshi ashaka gukora wenda sinabivuga ariko iby'ingenzi byari bikenewe ubundi ibintu umuntu akenera by'ingenzi ni ukwambara ni ukurya wenda nakongera no kuryama neza ibyo byose barabifite arabikora ntagira akabazo kandi kavuka nkamuvugisha ambwira ati bimeze gutya ahora ampamagara akambaza aho bimeze bitapudeti nyine zose nzimo nyuma ye nta bandi bantu bari bagaragara cyangwa ibindi byamamare byari byavuga ati reka natwe dufashe uyu mwana abari bafite izo gahunda nyine bagiye navuga bacika intege nyine kuko babonye komedi yamufashije ariko si ntagarika ry'uri gusa ukeneye ubufasha njye icyo nakora nabasha kwereka abanyarwanda izo mpano zimeze nka Karyuri zose abo bana barahari rero izo mpano bakaba babasha kuzifasha abo banyarwanda ya mwabonye rero Karyuri mukanya uraje utubyinire sibyo dore wagendanye umuziki wawe uraje utubyinire niki wabwira abandi bana bashuti bawe taganye nabikize abashuti bawe ngaho tubwire nk'abashuti bawe nka babiri umenyereye nyine mumenyeranye muturanye ni Safi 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 ni ushuti ya mbere ehe undi Nabura inde Nabura Bura Safi Nabura undi umwe undi umwe Agatete ka Gatete. Na Gatete. Ngaho babwire ko basuhuza abo bose. Babwire uti ndabasuhuza rwose mwese. Ndabasuhuza mwese rwose. Ngaho bahe peace yo nk'umuntu w'umustar. Babwire uti peace mwese ku maniga yanjye mwese peace. Peace mwese ku maniga yanjye mwese peace. Ya, hanyuma warutubwiye ko ufite gahunda yo kugaragaza izindi mpano z'abandi bana bagiye batandukanye baba hariya kuki utabanje utegera ubuyobozi bwa hariya ubereka ikibazo uko kimeze
bagira icyo bagufasha nabo kukurumva na nimba uvuga ngo ni ikibazo rusange cy'abana baba ari abatiga birirwa basa nabi nta kintu bakora kuki utiyegereza nk'ubuyobozi bwa hariya ngo nabwo bugira icyo bugufasha ubuyobozi na nubundi baba bizi kubona wenda abo bana bakaba bazi baturuka ngaba babona ariko abari ibibazo bya rusange rero na nubwo ari ni wacu gusabi abira ahantu henshi ibyo bibazo ahubwo wowe habura umuntu wenda watekereza agakora nk'ibyanjye nimba wenda abayobozi batabikemura ariko abanyarwanda babikemura so mpitamo kubikora muri izo nzira kuko nubundi bari babiza abayobozi ibyo bibazo bihari baba bafite byinshi bagomba gukemura wenda icyo babona ko atari cyo cy'ingenzi mu byo bagomba gukora ya nabo baba babikora ari ku kibazo kurwana no kugira uzabafatisha umwana yananiye iwabo yarabahunze barabafata bakabajyana iwabo bikanga bakagaruka abandi bakabacenga nsanga nyine wenda ikintu cyabafasha nkomba nafite impano namufasha akagenda azamuka wenda nawe yazafasha bene wabo ubundi se nawe uracyari mutoya mu bigaragara ufite imyaka ingahe Okay, nari bitunge afite 19. Imyaka 19. Nago impamvu nuko ntago babisanzwe. Ntago babisanzwe kandi buriya baravuga ngo kubintwari bitangira kare. Yes, kurumva mu mwana w'imyaka 19 urumva nawe uracya uribana cyangwa mu rugo. Ayamba mu rugo. Urumva nawe uracyaba mu rugo. Ibintu byose uracyabidepanda ku babyeyi. Rero kugira initiative yo kugaragaza cyangwa gufasha abandi bantu bagenzi bawe bakiri munsi yawe urumva ntago biba byoroshye kandi kuraje wiga mu kangahe Nje ni Garivan University. Garivan University. University. Yibutare nkuru. Ya nuvuga ngo iyo utari iyo mu bihe byo kwiga wagiye ku ishuri abantu ukabasiga mukazongera kubona na ya naragarutse iyo wagiye se ninde ubatoza cyane abo bahita babihagarika nyine ubwo biba bizongera gusubukurwa rukuje aya nago bari benshi yari karyori gusa ariko nawe twabyinaga biraho ngiye nyine numvishe mbabaye nkavuga ati ningaruka nzasanga yarabyibagiwe abahungu wenda b'inshuti zanjye twigana ibutare barabizi nyine ngarutse nsanga ntiyabyibagiwe buri ikintu kikuri mari impano ntago kijye kigenda ahubwo mpageze nshyiramo imbaraga myinshi myigisha byinshi nanjye niga byinshi nanjye bo nabyo nari nzi nyine cyane byari ibintu bikeya biraho ariko nyine urumva practice makes perfect kubikora cyane nyine ukarushaho kubimenya ya hanyuma rero niki muri gupanga niki uri guteganya kuko urumva nimba ari wowe ufite karyuri ufite nabo bana wenda abandi babyina uri kuvuga uti nyuma yuko wenda bimaze kugaragara ko ari abanyempano cyangwa maze kutangira ntangiye kubona ubufasha niki kigiye gukurikiraho none njyewe ntago navuga ngo twari twabona ubufasha nyine buhagije cyangwa imbaraga zihagije ariko muri bikeye mu mbaraga nke mfite cyase n'amafaranga wenda navuga make mfite plan mfite no gufasha abo bana tugiye Masaka Kids urabazi ba Uganda yaba abana ba Eddy Kenzo Nigeria hari Ghetto Kids so ugasanga ibintu nk'ibyo ese kuki mu Rwanda twe nta bana dufite bafite izo mpano zo kubyina nabo bari abana bari abakene nge ndavuga ati ngiye gukora ikintu nka kiri kandi ndabizi mfite ubushobozi bwo kuba nagikora uko abantu benshi bamaze kumenya karyuri tumaze kumenyekana na cone yacu ndi maze kuzamuka kandi niho abantu batumenyera bakadufashiriza urumva ni ikintu kiza nyine nicyo twagenderaho mfite nyine nge ndumva ari cyo nshaka twatangiye gukora amabiti nta bintu byo kubyina indirimbo z'abandi na amabiti yacu nyine twashyizemo creativity yacu ku mashusho meza na kamera twakoresha gafone urumva nyine ni ibintu byiza abantu kandi tugiye kubitangira vuba abantu bagende bakore subscribe kugira babe update neza tuzabisohore babibona ya karyuri tegura nyine kutubyinira sibyo kugira ngo twereke nyine wereke abakunzi abakurikiye BTN urayize ntabwo yize ariko ubu urayimenye azi ibintu bike cyane kuko na telefoni ntayajyaga arebamo nta kintu nyine
yabona bigenda abona bigenda ya hanyuma nizere kariko ikijyanye n'amashuri byo bya bizashuri byo bya byarakemutse na medinyine yarabimu promisinze ako niyo bitaza kuba we Rwanda rworoheje ibintu bishyiraho amashuri kwigira ubuntu ikijya kigora abantu gusa njye ntago nshaka ko ariho yakigira kuko haba hariyo n'abandi bene wabo ariko bagera nko mu wa gatatu primaire bakarivamo sorumva nawe byamutera iyo ntuze yo kumva ko ashaka kurivamo n'ibiki banumva nyine hajya kure yaba akaba ari hajya kwigira kugira ngo azabashe kwiga nyine yumva nakunze ishuri yigera mu bandi bantu barishaka hanyuma nyirakuru baba watubwiye ko abana na nyirakuru mama wabo yabataye nyirakuru we yabyakiriye ate kubona umwana umwuzukuru watangiye kujya atungwa amakamera abanyamakuru batangiye kujya baza kumushaka ubona yarabyakiriye ate nyirakuru waranyizera aranyizera cyane ibintu nyine yabinshyizeho navuga ngo ni nkanjye papa kandi nyine nkabimenya byose nkabikontrola kuba namuzana tukazana I Kigali ni ikintu nyine urumva anukanyizera nta telefone afite wenda ngaramenye ikintu bimeze so ibintu byose yarabindekeye nyine aziko buri cyose nkora ari ikintu kizima niyo mpamvu nyine atigeza bikomeza byoroheje nawe ndamubwira ati nta kibazo vaganire nabo nta kibazo cy'abanyamakuru yakaza akaganira kandi yisanzuye abandi bavandimwe bakaryuri babana na ni bangahe afite uwo bavukana mu nda ni mushiki umwe nyina bose yarabataye nawe ajyana undi mwana ukiri mutoya urumva nyine ubwo ni batatu ari Karyuri ni uwo mushiki we ninde mukuru Karyuri niwe mukuru niwe mfura yawe Karyuri niwe mfura yawe ubwo mushiki we niwe mutoya ni mutoya nawe ntabwo yiga abaraho umukecuru subafasha akora iki ntacyo kereka kubumba inkono akagurisha bakamuha nk'ayo 500 nyine ku nkono ya yagurishije akajya guhaha rimwe na rimwe ntibarye bakaburara ako nyine bajyaga baza mu rugo tukabaha ibyo kurya bagateka nyine iminsi igenda kurumva ko nawe nta buzima ariko ubwo buzima twizere ko hari impinduka yatangiye kubaho byo kuburara cyangwa kubwirirwa bitagihari cyane ya already arabaye asigahorana umunezero ibyo kurya biraparitsa hariya bose baryama kuri matera barishimye barambara neza gatengera gafite arakenyera Karyuri yajyana akambara neza buri nta mwenda ajyambara kabiri no guhinduranya na mushiki warayifite inkweto zirayo nyine umva ibintu bimeze neza ariko ntagari Karyuri gusa ukeneye ubufasha wenda nimba ushaka kureba undi mwana muri bo ukabona ufite impano yo kubyina ukayishimira kumufasha nabyo biremewe nta mbaraga mfite zatunga abo bana reka nanjye nkeneye ubuzima nyine kubaho na buri cyo nabakorera nashaka abantu babafasha nkuko Karyuri yamubonye mwabyumvise rero ukuntu bimeze ntago biba byoroshye reka dushimire by'umwihariko Safi wagize umutima wo gufasha Karyuri na bagenzi be namwe abanyarwanda aho muri hose nimba ukurikiye iki kiganiro nyaboneka aba bana nibo Rwanda rw'ejo nibo bayobozi b'ejo tugomba kubafasha tukabitaho uko dushoboye nagari ngombwa ngo kuri bya mirenge ariko buriya ubushobozi bukeya bwawe buba bushobora kugira aho bumuvana naho bumugeza kurabona umwana ungana nka gutya iyatiga aba ari ikibazo mu byukuri kiba gihangayikishije kiba kigomba no guhangayikisha buri muntu wese ufite ubushobozi kandi uzi ubwenge reka dushimire Safi wakoze cyane kutuzanira Karyuri namwe mwakoze ndashaka no gushimira DJ Bunduki byose niwe bidufashamo hari ibintu twe tutabashaga nyine wenda nko kuba twaviriya tukaza byose arabidufasha nta kibazo tukigira imbogamizi za nyine ubu niwe dusigaye dukorana mu bintu wenda byo kudushakira ibiraka n'ibikunda communication kuduhuza n'abantu ibintu byose nyine atuba hafi aho tutagira twebwe aratugeza ya Karyo wakoze cyane hano uri urahaze hano bahita kuri BTN TV ngasubira mutwumva kuri BTN TV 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 ngabivuga BTN TV BTN TV BTN TV
BTN TV. Utazanagaruke? Sibyo? Abandi bana nusubirayo uze urabwira ko waruri he? Urabwira ko waruri? Taka ko nande Kigali. Ko waruri Kigali. Ko wagiye no kuri televiziyo. Tangwe Ka BTN TV. Wow, mba kunafata mu mutwe cyane. Hanyuma wakoze cyane, sibyo? Ngaho reka dusezere tubaha peace. Peace.